Mwiriwe abateze amatwi Radio 10 tugeze mu mwanya w'ikiganiro mumaze kumenyera aricyo Diaspora Time ijwi rya Diaspora y'u Rwanda. Kuri mikro nkuko mumaze kumenyera muri kumwe nanjye Patrick Muneza. Mu gutangira ikiganiro ndasuhuza abanyarwanda mwese muri mu mahanga mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Ndabibutsa ko iki kiganiro nkuko mumaze kubimenyera mugikurikira kuri Radio 10 87 n'ibice bitandatu FM kubari mu Rwanda ndetse no mu gihugu cy'u Burundi. Iyi ikaba ari radio yigenga ya mbere yabayeho mu Rwanda nyuma ya genocide yakorewe Abatutsi. Mukaba kandi mushobora kudukurikira ku rwa rwacu rwa internet kuri wa eshatu akadomo radio 10 akadomo rwa, no kuvuga radio 10 muryandika mu mibare radio 10 akadomo ranawa, cyangwa se mukadukurikira munyuze kuri TuneIn aho mwandika radio 10 cyangwa se radio 10 simply rwa wonderful muri rw'icyongereza. Mukabasha kubona izina ryacu ryandikishije inyuguti z'umukara na orange cyangwa se orange, cyangwa mukadukurikirana kuri page yacu ya Facebook ariyo Diaspora Time. Imyaka 21 irarangiye u Rwanda igihugu dukunda igihugu cyatwibarutse gihuye n'akaga katarigera kabaho mu mateka yacyo. Imyaka 21 irashize u Rwanda rugize imfubyi n'abapfakazi benshi rutigeze rugira kuva iyi si yaremwa. Imyaka 21 irashize aho twibuka ibihe bibi cyane umunyarwanda aho ari hose atifuza kongera kubona cyangwa se kumva. Imyaka 21 irashize habayeho genocide yakorewe Abatutsi. Umunsi ku munsi, isaha ku yindi, ntitwibagirwa nubwo bamwe bari bato ariko twararoraga. Niyo mpamvu tutibagirwa. Iki gihugu gikataje mu iterambere, igihugu gikomeje gukora iyo bwabaga ngo kibanishe Abanyarwanda, iki gihugu gishimirwa intambwe zimaze kugerwaho mu nzego zitandukanye. Nyamuneka iki gihugu mwumva cyangwa muzi cyarakubititse. Iki gihugu cyacuze umwijima, iki gihugu cyasinziriye bisa n'ubuticura. Nyamara u Rwanda rwageze aho rurongera rurabyuka. Amarira yarizwe ni menshi, agahinda n'umubabaro byakibasiye ntibigira urugero. Abacu twabuze ni benshi, ni ngombwa kwibuka. Abanyarwanda baribuka, nyamara ntabwo baheranwe n'agahinda, ahubwo bariyubatse. Uko umwaka utashye, Abanyarwanda bashimirwa kuba intwari zitijanwa mu guteza imbere igihugu cyabo. Iyo ni imwe mu mpamvu zigaragaza ko Abanyarwanda bataheranwe n'agahinda. Iyi mihanda murora, aya mazu meza kandi agezweho, ingomero z'amashanyarazi, amashuri kuri bose, ubwisungane mu kwivuza, umutekano n'ibindi, ni inkingi ya mwamba kandi itajegajega ishyigikiye iterambere ridasubirwaho Abanyarwanda biyemeje. Ibyo babikora bagambiriye kutongera gutuma igihugu cyabo kigwa mu icuraburindi n'ubundi cyagushijwemo n'abandi Banyarwanda. Hakorwa byinshi ngo iyi genocide yasize igihugu gitakaje amaboko menshi itibagirana, ndetse isi yose imenye imva n'imvano yayo ndetse n'uko yakizwe mu bikorwa hagamijwe kugira ngo ibyabaye bitazongera ukundi. Nyamara ku rundi ruhande hari abakomeje kuyihakana bakayipfobya. Benshi mu bakora ibyo bikorwa bigayitse bari hanze y'imbibi z'u Rwanda, aho bakora ibishoboka byose ngo iyi genocide yibasiye Abatutsi bayisobanura uko babyumva. Nyamara iyi genocide yakorewe Abatutsi twibuka ku nshuro ya 21 yemejwe n'umuryango w'abibumbye kuba ariyo genocide iheruka kwibasira bamwe mu baturage batuyise nyuma ya Holocaust yibasiye Abayahudi. Iki kiganiro ni Diaspora Time. Muri iki kiganiro ndi kumwe na Bwana Karel Mangarambe Aimable ari mu gihugu cy'Ububiligi. Aimable mwiriwe. Wiriwe neza Muneza Patrick. Aimable rero turi kumwe muri iki kiganiro aho aza kuza kudufasha gusesengura impamvu ziri inyuma y'ipfobya ndetse n'ihakana rya genocide yakorewe Abatutsi. Nkuko nababwira ngitangira iki kiganiro, ntabwo ndi jyenyine muri kiganiro, ahubwo mfite umutumirwa kuva mu gihugu cy'Ububiligi
akabari bwana Karirima Ngarambe Aimable akabari umunyamakuru wabigize umwuga muri kirya gihugu ariko reka mureka banze atwibwire ku buryo burambuye urakoze kuba wantumiye muri iki kiganiro wateguye uti rero ivuge ni twa Karirima Ngarambe Aimable nkaba ntuye hano mu Bubiligi aho maze imyaka igera kuri 18 ndubatse mfite abana babiri n'umugore hanyuma nkaba kandi nkora umwuga w'itangazamakuru voilà nous ndumva ibindi nabamvuze ibyo ngomba kuvuga murakoze bwana Karirima Aimable ngira ngo hari byinshi wenda washobora kongeraho ngira ngo nago twakuniga ni jambo wenda wagira icyo wongeraho nakibazo cyakora icyo nakongeraho nuko mu mwuga witangaza makuru nkora nuko nkora na bya hafi na community y'abanyarwanda hano muri diaspora yabyo mu Bubiligi mu Buholandi hirya no hino mu bihugu by'Uburayi nkakora ibijyanye no kutara makuru yaba ari mu Rwanda cyangwa se aherereye hano mu rwego rwo gukomeza guhanahana makuru yubaka igihugu cyacu no kuvuga ibikorwa biba byagezweho cyangwa se gutanga inama haba kuba ari mu gihugu imbere cyangwa se kuba ari hano hanze kaba rero ndi umunyamakuru w'umunyarwanda bikaba binashimisha urakoze cyane Aimable uri mu gihugu cy'Ububiligi tubyibutse rero aba bafatiye kino kiganiro hagati reka rero ntangire nkubaza Aimable muri iki gihe twibuka ku nshuro ya 21 genocide yakorewe abatutsi hari abantu benshi bakomeje gukwirakwiza amagambo ayihakana ndetse nayipfobya kandi benshi bari hanze y'imbibi z'u Rwanda uruhare rw'abanyarwanda muri diaspora y'u Rwanda mu gukomeza kurwanya iyo ngengabitekerezo ngo hato idafata intera nuruhe uruhare rwa mbere nuko abanyarwanda bari baba muri diaspora cyangwa se mu gihugu imbere nibo ba mbere bagomba gufata ya mbere mu kutanga ubuhamya bw'ibyo babayemo kugira ngo bahashye barwanye abo bashaka gupfobya no guhakana genocide yakorewe abatutsi kubera iki abantu nk'abo ngabo barwanya cyangwa bapfobya iyo genocide yakorewe abatutsi nuko abenshi muri abo ni nabakoze iyo genocide bisha abantu baba cyangwa se bayoboye ababishe cyangwa se bafitanye ubundi bukoranire bwa hafi n'abakoze ayo mahano bakaba rero imbaraga zabo bazishyira mu kupfobya no guhakana kugira ngo ari ubucamanza ari izindi nzego zibakurikirana ze kubona aho zibahera donc zibone bayobyuburari niyo nicyo babifuza uruhare rero rw'abantu bari muri diaspora ni ikintu gikomeye cyane kuko hano niho akenshi usanga hikubiye abantu basize bakoze genocide yakorewe abatutsi baba ababafashaga barimo abanyamahanga nababajwe nuko batakiri kwibere kubera ibintu bitandukanye bana nk'ubuyobozi bwaho ubutegetsi bwahozeho kera bwari umwe mu butegetsi bwabanaga n'abanyamahanga benshi kubera ibintu bari babakeneyeho abanyamahanga rero baratashye ubu bakaba bababazwa nuko batakiri kuri iryo bere kubera ko imikoranire itakiri nk'iya kera n'imyumvire ibyo byose bituma habaho abapfobya n'abahakana genocide kugira ngo bashyire imbere ubucuti bari bafitanye n'abahoze bayobora kera
sinzi niba aho muhumva neza ariko niko bimeze bon kubyekeranye rero no guhashya abo bapfobya abanahakana genocide yakorewe abatutsi hano muri diaspora haba ibintu byinshi bitandukanye cyane cyane mu mwaka y'amezi yo kwibuka haba ibiganiro mpaka hakaba hakerekanwa amafilme hakerekanwa amakinamico amateatre yerekana ukuri kw'ibyabaye nyako hakabaho n'amanama aziguye mu buryo butandukanye bwaba ubwa diplomasi cyangwa se uburyo bw'amashyirahamwe atandukanye arebwa cyangwa se akora kuri icyo gikorwa cyo kurengera ikiremwa muntu cyangwa se kurengera abarokotse genocide yakorewe abatutsi hakaba rero n'umwihariko w'abantu ku giti cyabo bafata ibyemezo runaka kubera ko babaye muri iyo genocide bagafata ingamba bakavuga bati natwe biratureba bakabikora bivuye inyuma barwanya aho bumvise hari hose hari abantu bashaka gupfobya cyangwa se kugoreka amateka yo kubyabaye ku Banyarwanda muri 1994 Bwana Imabure burya ngo ijoro ribara uwariraye iyo mubona cyangwa mwumva ibivugwa nabo bahakana genocide rimwe na rimwe ugasanga n'ibihugu bahungiyemo cyangwa se babamo ntacyo bikora mwebwe mu byifatamo gute kuki iki gihe bisa nkaho byakajije umurego nibyo ko ibyo uvuze nibyo usanga ibihugu baba barimo ntacyo bikora iyo bapfobye cyangwa se bahakana genocide yakorewe abatutsi twebwe icyo dukora nuko nkuko nabivuze mbere nukuvugisha ukuri tugatanga ubuhamya inzego zibishinzwe zaba inzego z'amasosiasiyon amashyirahamwe mbese yigenga hano arengera abacitse ku icumu nkayibuka cyangwa se ambasade y'u Rwanda mu bihugu baba barimwo igafata ku rwego rwayo ingamba ikagirana ibiganiro n'abashinzwe kuganira nabo ikindi ni ukugerageza gukora nk'uko nabivuze ibiganiro mpaka abantu bakaza bakumva ukuri kw'abashakashatsi babikozeho ubushakashatsi muri ibyo byose tuvuga ariko ntabwo abapfobya n'abahakana aribo benshi ahubwo nuko amategeko ya hano muri ibi bihugu usanga akenshi ndavuga amategeko ahana abapfobya n'abahakana genocide yakorewe abatutsi ataremeza amategeko ahana mbese icyo cyaha ugasanga noneho bamwe bapfobya banahakana baragendera kuri icyo kintu cyuko ntawe bakoraho bakavuga ibyo bishakiye ugasanga mbese ibi bihugu biravuga biti ntituzi ukuri aho kuri nubwo waba bakuzi ariko itegeko n'itegeko nyine igisigaye hakaba gushaka uburyo bwo kuganira gukora ibindi bikorwa byerekana nyirizina ibyabaye koko akenshi unasanga nk'abanyaburayi cyangwa abanyamerika n'abandi bo muri Aziya iyo baje mu Rwanda bagasura inzibutso bakaganira n'abantu bagaruka bahindutse bazi ko bagomba kuvugisha ukuri gusa bigira ahantu hejuru ugasanga birahagaze kubera ko ahanse natinya kuvuga yuko igihe habaga genocide yakorewe abatutsi icyo bita communauté internationale donc ibihugu mpuzamahanga bihurira muri Nations Unies byose byarebereye ku buryo usanga responsabilité ari nini
bagasa n'ababyitaza buri gihe icyo kibazo kije baracyitaza kugira ngo cyagihe hashize imyaka 20 ibyo batakoze bitababazwa ugasanga rero ni ikibazo gikomeye ku buryo bizafata igihe ariko umunsi bavuga ngo mu iminsi y'igisambo ni 40 ubwo iyo minsi 40 nigera bizakemuka buhoro buhoro ntago tugomba kuvuga ngo nta utwumva ngo twiryamire gusa tugomba guhora turi maso tuvuga kuri kandi kuri kuratsinda uko byagenda kose ntabwo wakwica abantu bangana kuriya ngo uzagende ubeshya abantu yuko nta batapfuye cyangwa se batishwe nta nubwo ari ugupfa ni ukwicwa kuko hari urupfu rusanzwe hakaba no kwicwa abantu barishwe rero ntago byabishobora guhagarara aho ngaho abantu bino rero baba bakora uko bashoboye kose bakagerageza kurwanya bivuye inyuma babicishije muri ama association babicishije mu buyobozi bwa ambasade y'u Rwanda hano cyangwa se mu nshuti z'u Rwanda dufite inshuti nyinshi zitwumva haba mu nzego zo hejuru cyangwa se mu mashyirahamwe azwi nabo bakora ibintu bikomeye kugira ngo ukuri gukomeze kumvikane ngibyo rero byo nabasha kuvuga kuri icyo kibazo mwari mumbajije ahangaha ariko impungenge zihari nuko abantu bahakana bakanavubya genocide yakorewe abatutsi barimo barisuganya bagashyiraho imbuga za internet bagashyiraho amaradiyo bavugira mu mahanga n'ibindi ariko ijwi rivuga ukuri rikaba rito ibyo murabibona hanyuma niba mubibona se mwebwe icyo mukora ni igiki iki kibazo nagusubiza ko ijwi rivuga ukuri ntago riba rito niko bigenda buri gihe iyo umuntu ari mukuri ntabwo nta kindi wakora uretse kuvugisha ukuri kandi ukuri kujyana n'ibimenyetso ukuri kujyana n'ibintu byinshi biba byigaragaza hanyuma nigeze kubikomozaho mu byo navuze mbere abantu bapfobye cyangwa bahakana jenoside yakorewe abatutsi nuko bafite impamvu iyo mpamvu ikaba ari ibibi bakoze harimo bamwe mu bisha abantu harimo abantu bayoboye abo bisha abantu harimo abari mu buyobozi bwateguye kandi bugashyira mu bikorwa iyo jenoside yakorewe abatutsi niyo mpamvu bakoresha imbaraga nyinshi cyane kugira ngo bapfobye banayihakane ikindi nakongeraho nuko abo bantu ntabwo ntibigeze afite ni ukuvuga ngo jenoside ni ikintu kindi ni ikintu uyikorewe asa n'upfuye ku bintu byose ibintu byose bye bisa n'ibizimye ariko uyikoze kubera ko aba yayiteguye aba yararashyizeho n'ingamba zo kugira ngo azarwanye uzashaka kumushyira imbere y'ubucamanza imbere ya rubanda rwose ngo rumubone ni ukuvuga ko abo bantu bari bafite ubutegetsi abo bantu bari bafite amafaranga abo bantu bakoze jenoside ntago nta kintu babuze kuko ibyo bari bafite mu myaka 20 n'ubu baracyabifite imbaraga zerekeranye n'ubukungu babukoresha muri mu gushaka icyatuma iyo jenoside bakoze itavugwa yibagirana ariko ntabwo bishoboka ntabwo ijwi ry'abacitse ku icumu cyangwa se abandi bose bavugisha ukuri ku byo babonye ku byo ku bushakashatsi bakoze bashobora kurushwa imbaraga niko njye mbyumva n'ababeshya bikaba rero byoroshye cyane kubisubiza nk'uko nabivuze igihe gishobora kuba kirekire kugira ngo bishyirwe mu bikorwa
ariko nta muntu numwe ku isi uzi ubwenge udashobora kumva ukuri nyakuri ndavuga ku byekeranye n'ibyakozwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nta muntu numwe muzima ushobora kutumva ukuri kereko wasaze naho rero kuvuga yuko ijwi ari rito ntabwo ari rito kandi iryo jwi rikora mu bwitonzi busesuye kubera ko riba ryizeye rigazakomeza kwiyizera kandi mpamya yuko nta kintu kitwa hene ku inzika kushaka kwihorera kirimwo oya nukuri abantu bashaka nukuri kugira ngo abana batabaye muri ibyo bintu ariko bazakorwa no n'amateka bakumva ko icyo kintu kibareba bazabe mu mahoro nicyo kintu abarokotse genocide bavugisha ukuri kugira ngo ibintu bimenyekane nta yindi nyungu ntago abishwe bazagaruka ariko iyo ukuri kugiye hanze abana bazavuka n'abatabaye muri ibyo bintu bamenya ukuri bakamenya uko bazaga kugira ngo batazagwa mu mutego nk'uwo ng'uwo bakuru babo cyangwa se bene wabo baguyemo bishyizemo kuko ni ibintu birenze ubwenge ndumva rero ukuri ntabwo ntikuba gutuwe. Urakoze cyane Aimable Karirima, ariko tugana ku musozo w'ikiganiro tugirana, nagira ngo ugire ubutumwa utanga. Hari ubutumwa ushobora kugenera abacitse ku icumu, hari ubwo wagenera ababarokoye, ndetse ukaba wagira n'icyo uvuga ku bayikoze, kuko ibi ntibigarukira ku warokotse cyangwa uwamurokoye ndetse n'uwagize uruhare muri Jenoside. Ibi biramureba, ngira ngo hari icyo wavuga, kuko ibi byose yaba abakorewe Jenoside n'Abanyarwanda, ababarokoye n'Abanyarwanda, n'abayikoze ubwabo nabo n'Abanyarwanda. Ngira ngo hari ubutumwa muri rusange ushobora gutanga muri iki gihe, Bwana Aimable. Ubutumwa natanga nta butumwa bwihariye mfite kuko ntacyo ndicyo nta muntu mpagarariye, ariko ntago byambuza yuko hari ikintu kishimisha cyane nyuma y'imyaka 21 Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye. Hari abasore n'inkumi bayirokotse ubona ukabona uburyo ubu bariho, bamaze kuba abagabo, bamaze kuba abategarugori babiyubashye, babyaye, bafite abana, usanga bari responsable y'ubuzima bwabo nyuma yo kubura ababyeyi. Icyo kintu ni ikintu gitera ishema cyane. Nakubwiza ukuri ko urugero natanga ni nk'ahantu mu Burayi mu myaka 18 mpamaze, nahageze mu gihe hari abahageze muri iyo minsi cyangwa se baje nyuma, ariko ukareba imibereho bavuyemo n'iyo binjiyemo kundi goranye, ariko nyuma y'imyaka mike cyane ukabona umuntu arimo ariyubaka, abaye umugabo, arakorera igihugu, arafasha bagenzi be, ntahiranwe n'agahinda, akaba ukabona noneho aragutera imbaraga wowe wakekaga yuko atazavayo. Ibyo bintu rero birashimisha cyane. Numva nakomeza kubwira abo basore n'inkumi ko bakomeza muri uwo murongo, kandi bagafasha bagenzi babo bazabaturukaho kubabwira amateka babayemo
gutanga ubuhamya gutanga ni nayo message narangirizaho umuntu wese rwose yagombye gutanga ubuhamya bwo kugira ngo bukomeze bufashe kandi buzerekane ko koko ibyabaye ari amahano bitazongera kubaho ukundi ibyo rero ni ibintu bihora bivugwa ariko nkeka yuko igihe kigeze ngo buri wese uyaba uwarokotse genocide kuri abatutsi cyangwa se undi wese waba ufite ukuri kuri ibyo bintu byabaye areba cyangwa se abyumva yakagombye kuvuga ati ibi bintu byagenze gutya nyaboneka ntibizongere kubaho niyo nicyo kintu mbona navuga ubundi rero ubuzima burakomeza abanyarwanda bagomba kubaho kandi bakabaho neza kurusha uko babayeho nabi reka ngushimire cyane bwana Karirima Ngarambe Aimable kuba witabiriye iki kiganiro ngushimire kandi n'ibitekerezo byiza watanze n'umwanya wawe waduhaye ndagushimiye rero Muneza Patrick kubwo ikiganiro tumaze kugirana kandi nkwifuriza ibihe byiza usuhuze u Rwanda n'abanyarwanda urakoze cyane nawe Karirima Ngarambe Aimable udusuhuze natwe abanyarwanda bose bari muri diaspora ndetse cyane cyane abari mu gihugu cy'Ububiligi muri kumwe nkaba rero arahangaha nababwira ko dusoreje kino kiganiro ngira ngo mbashimire mwese kuba mwabashije kugikurikira naho ubutaha ku cyumweru mu masaha nk'aya ngaya.